kwa dupfe dupfe nk'abapfapfa amapfunda pfobywe ipfunwe ripfunyikwe ubupfura bupfurikwe dupfe nk'ibipfa amatwi dupfunyitse byapfubye apfe mupfe upfakare mpfushe dusige impfubyi zipfunyitse udupfunsi upfuye urupfu rwe rupfobywe apfuri ku yepfo hoya akimara gupfa iso yaba yararibitse kugira ngo ajye rimwibukiraho ese mama ubwo ngiye kugemurira papa waza kuri mushyira kugira ngo naribona yibuke sogokuru ariko urugwa warasaze nidi bigutumye risubiza muri kwe vuba isaze impamvu yari yabitse gira vuba ndavuze ngo risubiza muri kuye ndavuze ngo risubizeyo isaze impamvu yari yabitse akira usuhuze so ndamusuhuza mama mubwire ngo turaho by'iki gihe sawa Thank you.
Ugerageza ujye muri nde? Ujye muri papa. Amaze igihe kingana iki afunze? Imyaka cumi n'ine. Papa amaze igihe kingana afunze yakoze iki? Bavuga ko yakoze jenoside. Ariko siko n'undi mukobwa muzi ibibazo. Uramuzi? Kamembe nabo kavukuntu bibatse neza muri hano amazu meza ariho kurya rero tuvuga ngo abatumwe bake u Rwanda ntabwo ari amazu meza nk'ariya gusa tuba tuvuga oya mugomba kubaka imitima yanyu ndetse n'imitima y'urungano rwanyu amateka matinde yaranze ababanjije ngira ngo muzaho yatugejeje murumva ni muyange muyange rwose mwubaka u Rwanda rufite inkingi zikoze mu mahoro rufite imisingi ikoze mu rukundo rusakarishije ubumwe murabyumva maze mwubaka u Rwanda mu rugira igihugu cy'intashyikirwa ku isi maze rero mwihangane ngewe ngiye gukatira hano muze kureba aho mwikinga mutegeze ko imvura ihita hanyuma mukomeze murakoze cyane se gato ya gira no muhunga garuka garuka mu garuke gato baze mbabwire hanyuma ugende wongeranye kuya amafaranga wambwiraga ngurutwe tuna bijye kugura ku isoko nawe numara gusura se utege yose ngaruka mu rugo sibyo ngo mugire ugende rwiza Njye nitwa Rugamba. Njye nitwa Claire. Papa wawe nawe arafunze? Sinzi niba afunze. Mperuka kera cyane. None se amateka uriya mugabo uvuze duhuriyeho nayo ayahe? Uriya mugabo ni umuhanga cyane. Utaraza yanamubwiye ukuntu bishe ababyeyi banjye n'abavandimwe bo muri Jenoside. Nawe kandi papa warafunze kubera jenoside gusa urumva ingaruka zitatugeraho kimwe ubu nta babyeyi bafite abavandimwe banjye na mama babishe ndeba ariko papa wari sinzi ko yapfuye ubu ngubu mbi Kigali kwa masenge ariko iyo ikintu mukigereje zina kwibuka abanjye niyo mpamvu ndi hano ushobora kunyemera kubera musaza wawe urumva ubishaka ndabikwemereye kandi biranejeje urakoze njyewe ntabwo nize ariko norora inkoko ku buryo igihe uzajya uza zifite amagi nzajya nyagurisha nkagufasha nka mushiki wanjye akazi ejo nzajya gushyira indabo ku mva ya mama uyu musaza wanjye rero ejo ushobora kuzakomerekeza ikibazo ntabwo mpazi tuzahurire ku kiliziya y'inendezi inendezi mba rero tuzahurira ryari ndabyemeye dushobora gukomeza njye ku isoko
kwisa kusa papa turaho abana baraho no nyukoraho eh baraho musenye mu gitondo tuni bwo gushaka ingemo nagiye ku iparafu twasanze ko turya sokukura eh ikote ryande ya sokukura eh ibyo umva rishaka kubwire ubwire nyoko riri akota arishe kure cyane rifite amateka baremari kandi atameza ndese cyo gukora ku muryango wacu umubwire arishe kure cyane ntagire imyiri zari kona sibyo eh noneho mbwira andi makuru sokuru se yararyibye ndakubwiye ngo riri akota rifite amateka maremari cyane kandi atameza ashobora gukora ku muntu ku muryango none umubwire mama wawe arishe kure cyane n'inyo ntizaribone ntawuri kubyo kubwira ntamwe twebare yarapfuye handi makuru umbwira yandi andi makuru nyine turimo kwitegura kwibuka kwibuka inzira karengane zazize jenoside wibuka wibuka iki wibuka nande wibuka iki wibuka nabandi no kwibuka inzira karengane zazize jenoside urebye nyine abanyarwanda urebye bari hanze twese twarahagurutse ngo tujye twibuka dufate abantu mu mugongo tubahumurize ariko sha ugira ubwenge ufite ubwenge buzima umeze muri gereza ahangaha nsaziyemo atari abantu benshi mu hanga muri gereza none ugiye kufatira kwibuka n'icyo wibuka nabo n'ibicyo wibuka nabo ntabwo uri maze ariko si papa n'iki se njye mba nibaza kuki bundi abandi batawe ntutahe ubu kuba muri gereza biragushimishije ngendekereza ko uramutse wihannye ugasaba imbabazi z'ibyo wakoze wataha nihana nihana ikirakoze ndihana ikirakoze nakoze iki ntasoni ngo nihane hari icyo nakoze wowe ntacyo nishinje ntacyo nakoze ntuzi nihane ikivugo ngubwo siri kuregana gusa ndi muri prison ntabwo ngo nihane ndihane iki ntacyo nihana